Dutahe cyane. Umugabo witwa Mose yaravuze ngo imyaka yacu ni 70, twagira intege ikaba 80. Nyamara ibyiratwa byose ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Nanjye nakwibaza nti: hari impamvu zituma twiruka duhora dushakisha ni izihe? Ese imiruho ya buri munsi tuyibereyeho iki? Yaba ituzanira amahoro n'umunezero twifuza? Byibura iyaba umuntu yashoraga imiruho akunguka kugubwa neza, ariko siko bigenda. Hari n'igihe usanga ibyo wungutse bikongereye ibindi bibazo. Ntabwo byoroshye kubaho wishimye, uri mu mahoro, ndetse uri no mu murongo wiyemeje kubaho. Ahari ibi byashoboka igihe wamaze gusobanukirwa impamvu uriho. Imiruho yacu ubundi igamije kutunezeza, tukishimira ibyo twagezeho. Bijya bitangaza kubona umuntu ufite ibyo duharanira ageraho akumva ntacyo bivuze, akiyahura. N'utiyahuye agahora mu maganya kubera ko ibyo yibwira ko umunezero we ushingiyeho ubona bitamuhaye umunezero. Biragorana rwose kubaho uwo munezero niyo waba ufite ibiguha umunezero. Ariko ntekereza ko atari uko umunezero ubuze, ahubwo ni impamvu itumye ubaho. Iyo impamvu wagize urufatiro rw'ubuzima bwawe ishingiye ku bintu utagenga, udafiteho contrôle, iyo hagize ikibihungabanya nawe utakaza umurongo. Nk'umubyeyi ubereyeho abana be, akumva ariyo mpamvu itumye abaho. Iyo baguwe neza bagakora uko yabiteguye arishima, ariko iyo hagize ikigenda uko atabiteguye, usanga uwo mubyeyi ibyo yibwiraga byose bimeze nk'ibitwawe n'isuri, maze ugasanga atakaje impamvu ye yo kubaho. Naguhinyuza ngo ufate umwanya wo gutekereza ku mpamvu wumva ubayeho. Niba utarabikora, urebe koko niba iyo mpamvu uyigenga. Niba utayigenga cyangwa udafiteho contrôle, ari ibintu bishobora guhungabanywa n'ikindi kintu giturutse hanze, wige kubishyigikiza indi mpamvu wumva yatuma ukomeza kwishima, byaba ari mu bihe by'itumba cyangwa ari ibihe by'impeshyi. Kuri njye, umutima wanjye unezezwa n'uko numva nagize umumaro mu buryo buto cyangwa ubunini. Kugira umumaro ntawe mbisabira uruhushya, kandi ntibinsaba byinshi, kuko niyo natekereza neza cyangwa nkavugisha umuntu neza, niyo nanamusengera, ibyo bituma numva nakoze icyo nsabwa. N'igihe nakoze ibintu binini nabyo bimpa umunezero, ariko simbikora kugira ngo mbishimirwe. Icyo wagize impamvu yawe yo kubaho kikubera akabando kagusunika, kakagufasha kuba muri ya mahoro yo mu mutima ndetse na wa munezero wifuza. Ibyo bizatuma utazigera wibaza ngo: "Ariko ubundi nduhiye iki?" Gubwa neza maze dusangire ubuzima.